Jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 yateguwe guhera ku mwaduko wa koroni. Kuko koroni bo baje bafite umugambi wo gusenya igihugu cyacu kugira ngo bakiyobore. Mbere na mbere baje bazi ko bashobora kukiyobora gusa neza nta mbogamizi ntaki. Bageze mu Rwanda basanga Abanyarwanda baratoje umuco w'indangagaciro badashobora gupfa kwemera kuyoborwa buhumyi kuko bagenderaga ku ndangagaciro, cyane cyane yo gukunda igihugu cyabo, iy'Ubunyarwanda n'iy'ubumwe bw'Abanyarwanda. Abakoloni rero ikintu bahise babona ni uko izo ndangagaciro zitashoboraga kwemerera abakoloni kuyobora Abanyarwanda uko bo bishakiye. Umuco w'ubunyangamugayo wari warazimiye, umuco w'ubumwe bw'Abanyarwanda wari waravuyeho, warasimbujwe ubumwe bw'Abahutu. Umuco wo gukunda igihugu ntawe baratozwa. Niyo mpamvu rero izo mpamvu zose nizo zafashije Abanyarwanda guhaguruka bakica bakarimbura bagenzi babo bahanye inka n'abageni, abo bahanye igihango, abo basangiye akabisi n'agahiye n'abaturanyi babo. Ubumwe n'ubwiyunge bigaragaza iyo abantu bashoboye kwiyunga bagirana icyizere, iyo abantu batari biyunga ntibizerana. Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 yasenye icyizerane cya bene Kanyarwanda cy'Abanyarwanda. Ubumwe ubwiyunge rero buza bwubaka icyizerane. Iyo yubatse icyizerane rero ubumwe burasubirana bugakomera, noneho Abanyarwanda bakabona imbaraga zo guhuriza hamwe, bakabona umwanya wo guhuriza hamwe imbaraga zabo zose kugira ngo biteze imbere. Ariko kugira ngo bize gushoboka byatewe n'ubuyobozi bubi. Ubuyobozi bubi bwo bwahoraga butongera abana b'u Rwanda ko Abatutsi ari babi. Byongeye kandi bafata urubyiruko urwo rwari rufite imbaraga zo gusenya no kwica barwubakamo urwango rw'indengakamere ku Batutsi, ku buryo bajyagamo bumva bitanga, bumva ndetse bikorera bakorera igihugu cyabo kubera urwangano rukabije abayobozi abategetsi n'ubuyobozi bubi bwubatse muri abo bana b'u Rwanda, cyane cyane urubyiruko rwo rwari rugifite imbaraga. Bana b'u Rwanda aho muri hose mu ntara zose z'igihugu, mu turere twose tw'igihugu, mu mirenge yose y'igihugu, mu tugari twose tw'igihugu no mu midugudu yose y'igihugu, muri ibi bihe cyane cyane twibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 bakazira bakicwa ari inzira karengane, ari abaziranenge bakicwa bazira isura yabo, ndihanganisha aba Banyarwanda bose kandi ngifatanya nabo. Mukomere, mukomeze, cyane cyane abacitse ku icumu by'umwihariko Abanyarwanda bandi tubakomeze, tubabe bugufi, tubahumurize kandi tububakamo icyizere.
ko leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yafashe icyemezo gikomeye cyo kugarura umuco w'indangagaciro na kirazira, tukaba dutoza abana b'u Rwanda kurwanya jenoside no kuyirandurana n'imizi yayo yose, tukayitwika igashya igakongoka ubuziraherezo. Kuri ayo magambo, abana b'u Rwanda bakwiye kuyagiramo icyizere, kuko bigamije ko jenoside n'ingengabitekerezo yayo bitazongera kuba ukundi muri bene Kanyarwanda.